Twongeye kubaha ikaze rero, mwewe mudahwema kugaragaza ko mudukurikira. Ahangaha rero ni hahandi tugenda tubabwira byinshi bigiye bitandukanye, circulation, tuvuga ku ikona, uburyo ushobora gukora ikona, ndetse ugakora na démarrage nk'uko mubibona kuri screen zanyu. Weho wakoze subscribe, tubaye tugushimiye. Nawe utarakora subscribe, turagusaba kugira ngo ukore subscribe kugira ngo ujye ubona video zacu tuba twagiye twauploadinga. Ahangaha rero ni Mezo Zone Media, mukaba muri kumwe na musore wanyu Innocent Nsengimana, ubategurira kandi ukanabagezaho ibiganiro nk'ibi bigiye bishimishije. Ni nyuma y'uko rero abantu benshi bafite ikibazo cyo gushaka permis cyangwa se bashaka permis, ariyo mpamvu rero tubabwira ngo mujye mukomeza mubane natwe ahangaha kabisa, muzabasha kubona byinshi bigiye bitandukanye. Mwaduhamagara rero kuri 078 90 72 kugira ngo tugende tubafasha cyane, tunabereka abarimu beza b'inzobere, by'umwihariko kuri Stade Umuganda, ahangaha hasanzwe habera ibizamini. Nyuma y'uko imyaka 2 irashize habaye ubukome mu gushaka permis, ko abantu barenga 1000 mu myaka 2 bamaze kubona permis bazikuye mu karere ka Rubavu. Ahangaha rero tugiye kugenda tubabwira byinshi bigiye bitandukanye, ikona kabisa. Ese bamwe mu bagenda batubaza mbese ngo ikona rigira formule, abandi circulation, démarrage. Niyo mpamvu natwe tuba twagiye tukajya gushakisha kabisa inkuru ngizi ngizi kugira ngo mubashe kubona neza evidence cyangwa se ibihamya yuko ibi bintu bishoboka. Ahangaha rero circulation nk'uko mubibona rero uko ikorwa aha mu karere ka Rubavu, aho mu murenge wa Gisenyi, by'umwihariko kuri Stade Umuganda, ahasanzwe cyangwa se ahasanzwe habera ibizamini byo gutwara ibinyabiziga. Nyuma y'uko ahangaha rero ibizamini byose bigiye bihari, démarrage, circulation nikora, ndetse n'ibizamini byose by'amacatégorie byose biba bihari. Ahangaha rero nk'uko mubibona ni circulation, aho baguhamagara ugahagarara, ugahaguruka, ugahagarara, ugahaguruka, nene warangiza ugakuramo vitesse ya nyuma y'ubusigaranyemo. Tukwibutsa ko ugomba kuzenguruka ukoresheje amavitesse ane, noneho warangiza ukamanika aka ukamanika amaboko, ubundi iyo moto itakuzimanye icyo gihe uba utsinze circulation. Circulation ngaho tugeze démarrage, naho watsa moto yawe ugahaguruka, ubundi nta vitesse irimo, ubundi ugashyiramo vitesse, ugahaguruka, ubundi moto ikazamuka, ukaba utsinze ikizamini. Rero tubaye tubashimiye. Niba uri mushya, kora subscribe kuri Mezo Zone Media.